Nk'uko mubizi, ndacyari gisazi hano muri Afurika. Rero mureke mbabwire mwe Abanyarwanda mwe, weho umutara wakanase gutuka, ariko wirinde kuba ingegera. Niba udakanze subscribe, ubyirinde, sibyo? Okay, ibanga ngiye kubabwira, muryitonde. Abantu banywa inzoga nibo ngiye kuvuga n'agatabi. Ikibazo cya mbere: ese kuki abantu banywa inzoga, inzoga zitaye ziba ba nyina, cyangwa se zibature mu modoka, imodoka zibaye ba nyina, ugasanga umuntu yasanyutse agwira mu muhanda, ari kwizunga n'urucupa mu muhanda, nta n'isoni afite? Cyangwa se ukabona umuntu ari gucumbetsa abantu mu muhanda n'urutabi mu kanwa, nta n'isoni afite? Ariko se abayobozi bagiye ko bajya bahita bamuha ba nyina? Umva, na kiriya gihuru nacyo kirangiye. Umva, nzajya mbabwiza ukuri, uzababara aziyahura. Njye Mungu atunga dane. Mbabeshye si mbabeshye? Oh my God! Mbabeshye naba inzobe. Ikindi, mwari muzi yuko abantu banywa inzoga n'agatabi, apana k'igikamba, agatabi, nta juru bazabona? Kubera yuko abantu banywa itabi n'inzoga nta banga bagira, na Satani ntabwo azabemera. Ayiwe, muzajya. Ariko umuntu, njyewe narababwiye yuko ibi ibanga ni icyo nibagiwe, ibintu byose mbonye nzajya. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Buriya ku munsi w'ejo nzababwira abakobwa bambara amamene. Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Umwe wa undi wambara mini, ukaba utamubwira ngo yuname ngo atore nk'igiceri cyangwa inoti witaye hasi, akamanza yigonda, akigonda, akigonda. Ese ibyo byo kwigonda ni ibiki? Ntabwo wakunama, ubishobora se? Cyangwa se abagore banywa I want problems banywa always. inzoga, banywa inzoga. I want problems always. Ngo abagabo bagira ibanga. I want problems always. Abo bagore bo, mbere yuko nta banga bagira, yewe, reka nicecekere, batantera amabuye, batantera amabuye. Yeah, ariko hariya hejuru hari ikintu nibagiwe kubabwira. Biriya bintu biracyabaho. Njye mu ngo atunga ndani, murabizi ntacyo nabahisha. Rero umushuti wanjye yasize aha ngaha mu iduka, arambwira ngo mbe n'umucuruzi, ariko n'ubu kiriya kintu mukizi mu wuhe mwaka? Mu ndebe kiriya, mbere mu ngo atunga ndani, ntabwo nababeshya. Kiriya kintu murakizi? Ndebe ngo ni sharupe y'ikiromba, ngo ni sharupe y'ikiromba sha. Biriya ndi mu bicupa byose ni ibiki? Ariko mwa Abanyarwanda, njye muhungu watunga dami, noneho nta mikino. Noneho mwa Abanyarwanda, mu Banyarwanda, dore ibintu noneho ari gucuruza hariya hakurya. Dore hariya inyuma yanjye hariya.